Isomo ryo mu ibaruwa ya mbere ya Yohani. Twana twanjye, ntihakagire ubayobya. Umuntu wese ukora ibitunganye aba ari intungane, nk'uko Yezu ari intungane. Naho ukora icyaha aba ari uwa Sekibi, kuko Sekibi ari umunyabyaha kuva mu ntangiriro. Ngiki icyatumye Umwana w'Imana yigaragaza, ni ukugira ngo arimbure ibikorwa bya Sekibi. Umuntu wese wabyawe n'Imana ntaba agishoboye gukora icyaha, kuko imbuto yayo iba imurimo. Ntashobora rero gukora icyaha ukundi, kuko yabyawe n'Imana. Dore ikigaragaza abana b'Imana n'abana ba Sekibi. Umuntu wese udakora ibitunganye cyangwa ntakunde umuvandimwe we ntakomoka ku Mana. Iryo ni ijambo ry'Imana.